Yesu nashimwe bene data dusangiye urugendo rujya mu ijuru katwongere dushimira Imana yacu iduhaye umwanya wo kumanyagura umutsima no kuwusangira uyu munsi turi buganire ku ruhare rw'Umwuka Wera mu guhesha agaciro umugeni wa Kristo nk'uko mubizi nta gisimbura Umwuka Wera mu buzima bw'umukristo cyangwa mu buzima bw'itorero Umwuka Wera Pawulo yagiye awuvugaho kenshi muzane kuyanditse ariko uyu mwanya turaza kureba uburyo ki yavuze Umwuka Wera nk'ingwate umugeni wa Kristo yahawe usomye mu bice byaho cyo cyaho cya mbere mu Baefeso yaranditse ngo niwe namwe mwiringiye cyangwa se mwiringiye mumaze kumva ijambo ry'ukuri ari ryo butumwa bwiza bagakiza kanyu kandi mumaze kwizera niwe wabashyizeho ikimenyetso ari cyo Umwuka Wera mwasezeranijwe uwo twahawe ingwate yo kuragwa wa murage kugeza ubwo ab'Imana yarose izabacungura aravuze ngo niwe twahawe ingwate yo kuragwa gakiza ni icyo kimenyetso cyerekana ko umuntu w'Imana afite agakiza afite ubugingo buriya nta muntu numwe nongere nsubiremo numwe ushobora kujya mu bwami bw'Imana atajyawe n'amazi n'umwuka Nikodemo niko bamusubije yibaza ngo niba ntanzira ubusamo umuntu yanyuramo atabyawe n'amazi n'umwuka no kuvuga ngo yibavuga kubyagwa n'amazi n'umwuka no kuvuga yuko Umwuka Wera ni wunyura mu ijambo huko Pawulo bivuze twumvise tukizera twamara kwizera tugatanga ubuhamya ari bwo kubatizwa mu mazi menshi ariko iyo bavuze ingwate hari ijambo kwikumva iyo bavuze ngo iyi nzu ngo ni ingwate ni ukuba ko iyo nzu ishinganye kandi iyo nzu nyirayo ntacyo yayikoraho kubera ko ni ingwate ya banki natwe niko bimeze buriya umwuka w'Imana yari kuri twe ni ikimenyetso cy'uko dushinganishijwe ntabwo turi abantu basanzwe byabitera igahinda Imana bikanayibabaza yibona abantu bakirenza umwuka wayo ni nk'uko wabona umuntu afite inzu ya banki itariye inzu y'ingwate akagenza uko yishakiye kandi n'ubundi ntacyo yayikoraho ari ingwate cyakayifata nabi natwe rero Umwuka Wera kuri twe ni ikimenyetso cy'ubugingo muri twebwe hari impeta bita ngo impeta bita fiancai ni impeta bambika umugeni bamaze gukunda umwuka akamambika impeta kugira ngo amushinganishe bimurinde ko abandi bahungu bamukunda bamureba rero bikanatuma atisobanura Umwuka Wera atuma tutisobanura kubera ko iyo mpeta yambaye abahungu bahita bavuga ati uyu muntu ko biri kose imbe ifite ikimenyetso buriya rero bijya bigorana kwisobanura ko turi abantu b'Imana ariko Yesu yabwiye intumwa zarazibwira ngo ntimuzisobanura ngo ntimuzahangayike ngo muzasobanura iki ati nzabaha ibimenyetso bigendana namwe mwibuke ko no mwivuga butumwa yarabwiye ati hari ibimenyetso bizabakurikira ibimenyetso yaravuze ngo hari ibintu bizababaho icya mbere nimuzakanagira inzoka na sekoropiyo kizabatwara icya kabiri muzarya uburozi ntacyo buzabatwara icya gatatu muzirukana abadayimoni icya kane muzakiza indwara ibyo byose byarabaye kugeza ubwo abantu bareba intumwa za Yesu bakabonaho ikimenyetso cy'umwuka w'Imana ndagira ngo unyemerere umwuka w'Imana kubeho nk'ikimenyetso cyerekana yuko uri wa Kristo niyo mpamvu buriya agiye ubukristo dushaka kubusobanura mu migenzo no mu mihango ariko umwuka w'Imana yari ku muntu n'abandi barabimenya hari Mose yigeze ajya ku musozi gusenga aza arabagirana nk'uko Imana yari kumwe nawe nayo yari imeze wageze mu bantu baramubwira ngo Mose urarabagirana kureba mu maso yawe biratugoye yaracanye nk'izuba kuko murataraba mu zuba ariko murataraba mu maso yawe bugumye gato bibanze bigabanuke bivuga ko hari ibintu babona ku muntu w'Imana abantu bakubonaho iki abantu bakubonaho iki abantu bakubonaho uwe mwuka Imana igufashe muri izi nyigisho uri kumva umwuka w'Imana biku buzima bwawe ikimwizo cy'umwuka w'Imana cy'ubugwate yuko umwana w'Imana kikubeho kubera yuko umwuka w'Imana
ni ingwate ku bana b'Imana. Inzu y'ingwate bishinganye nta ushobora kuyikora kuko igwatirije. Abantu rero bafite umwuka w'Imana ku buzima bwabo akabayobora ubugingo bwabo bambaye impeta y'isezerano. Umwuka w'Imana ni impeta y'isezerano, ni impeta ya fiancaye, ni na avance y'ubugingo dufite nahangaha. Ni ikimenyetso ko Yesu yageze mu ijuru kandi ko tuziranye, ko dufitanye gahunda na Kristo. Imana iguha umugisha. Umwuka w'Imana ni ikimenyetso ku buzima bwacu ko imbere yacu hari ubukwe. Reka rero nkwifuriza umugisha w'Imana no kubika kuri ikimenyetso cy'umwuka no kurinda umwuka wera. Umwuka wera ni impamvu dukwiye kurinda umwuka w'Imana twagabiwe, twahawe kuri twe. Ni ikimenyetso gitandukanye n'abatazi Imana n'abatajya mu bugingo. Imana iguha umugisha. Kwifurije komeza kumva umwuka wera mu buzima bwawe. Imana ikugire neza. Urakoze. Tuzongera ku munsi w'ejo. Shama baba ya